Twari turyamye nta mahoro. Saa 10 nibwo twumvishe ikintu giturika, niruka mfata uyu nguyu ko ariho twararanaga, ariko njya kugera kuri uyu nguyu. Yabaye umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda imyaka 3, yabaye manager w'abahanzi. The Choice Live. Muri aho, twihanganishije imiryango yabuze ababo, ntabwo biba byoroshye, ariko Imana idushoboze. Njye nk'umukuru w'umuryango nitwa Pasiteri Nibizi Jean de Dieu, nkaba ngiye kubagezaho ibiranga byaranze cyangwa se Sebatware Emmanuel mu buzima bwe. Sebatware Emmanuel yavutse mu 1980, yavukiye ahitwa Rugera i Nyabihu, ni ntara y'Iburengerazuba. Papa yitwaga Rurakabije Donati, mama yitwaga Mukaneza Laurence. Yavutse mu muryango w'abana batatu. Kuri ubu ngubu hasigaye mushiki we umwe. Yashakanye na Nyiranzira Claudine nk'umugore mukuru, akaba amusigiye abana batanu, harimo abahungu babiri n'abakobwa batatu. Ashakana nanone na Musengesho Esperance nk'umugore muto, babyaranye abana batatu, harimo abahungu babiri n'umukobwa umwe. Hakaba hatuvuyemo abana babiri, hakaba hasigaye umwana w'umuhererezi. Ku mashuri yize, yize amashuri atandatu yisumbuye, yize ibijyanye n'umuziki, abishyiraho ibi byo kuririmba no gucuranga. Akazi yakoze, yabaye umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda imyaka 3, yabaye manager w'abahanzi, akaba yitabye Imana yakoraga umurimo w'ubucuruzi ujyanye n'ibintu by'amahoteli. Ngubwo ubuhamya bwe cyangwa se n'ibyamuranze mu mibereho ye yo muri iyi si. Dukomeze kwihangana. Murakoze. Kagiye ntongeye kumubona isura, usibye ko yanyoherezaga amafoto gusa. Gusa Imana imwakire mu bayo. Umubyeyi Sebatware, Imana imwakire mu bayo. Reka dukomeze mu mwanya w'ubuhamya. Tugiye kwakira umutantine wabanaga n'abana uko byateguwe, nk'uko bari butange ubuhamya, nabo baze batanga ubuhamya, ariko uko bo bari buze kuba benshi baragerageza gukoresha iminota mikeya. Haraza tantine na bamwe mu bo ku ishuri biganaga n'aba bana n'ababarera ku ishuri, nabo bazi batanga. Bura gushima Imana, ubwo twari mu nkongi y'umuriro, inkongi y'umuriro yatangiye saa 10, numva ikintu kiraturitse gitu habaye. Kandi icyo dushimiye Imana ni uko itemeye yuko bose bagenda, ikadusigira umwana w'umuhungu Brian. Murakoze.